I hear a sound in my heart. Mbega mbega gucya! N'izuba ryavuye se! Ubu se Rugaju avuze ko turi bwajye kuragira ari bwaze ryari? Alalalala, ndabona bukeye pe! Se ihene zanjye zaburaye, umunaniro, inzara, ewana ndumva ameze nabi. Njye kureba hariya harimo icyo yaraye se? Sha, ndabona nta n'icyo yaraye, ibiryo nabimaze, ewana sha nkunda umwana. Yeah. Mommy, mommy. This is Ndamutse napfuye uno munsi, mwana ufite se na mère baza blues arabizi, n'ab'igikara arabizi. Ibaze nk'abavuga nkaha bapfutse nta n'umwe ubagana, abagiye mu ishyamba sha babuze umwanya barunama, abandi bakobotse mu biganza. Inkenye iraza kubona ku gasibo gatsindwa noneke kwa Rusine, wenda hari icyo wandamira muri uyu mufungo ntampagayeho kabura idini, ntabwo hari icyo mpfa nayo. Mwaramutse mwakagira Imana, mumeze mute se? Rugaju we. Uraho Rugaju? Nta gukomera, ntako mu nda byanjye. Byagenze bite? Wambabariye mwana ukandamira ko numva mu nda bitameze neza koko? Ndwanaho kagira Imana we, kandi nzagura nanjye, urabizi sinjya nkurwanaho. Ariko mwana Rugaju, nawe urabona muri iki gitondo nta cyaraye, nibwo nkibyuka, mu nda nanjye byanze, nongeye kuragira mwana. Ese ubu nkubwire ngo iki mwana? Ndwanaho mwana, siko ninda ziri kundya mwana, kandi ni ukubera ibyo kurya. Basi ndwanaho upfe kunzanira ku gasafuriya wenda nkakore. Ndwanaho kagira Imana we, nanjye nzakurwanaho wandwanyeho. Sha, nkubwije ukuri n'ibyari bihari, ninatetse ubugari nyine, naguze akaro k'ubugari, ariko nyine inkoko zawe zidomagura mu isafuriya bose, ziriya nkoko zisha nazo zirankabirije kabisa. Ubu uko nakodesheje mu gipangu cye sha, ewana nanjye numva ibintu ari danger mwana, ubwo ndibaza ku ndahura nkacyura saa sita nigeze njya mwana. Wandwanyeho ukapfa kunzana wenda nkakora mu by'inkoko zariye. Rusi, wandwanyeho koko. Rusine, rwanaho nanjye nzakurwanaho ejo mu gitondo. Rusine, ndwanaho, wandwanyeho koko. Rusi, wandwanyeho, pfa kukanzanira, pfa kukanzanira umubyeyi, pfa kukanzanira. Sha, reka nkubwire mwana, gusa sinakubeshya, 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 cyokoze hari agakoma gake karaye, nako nako umwana yasigaje, umwana wa mushiki wanjye yandi uba hano, nako yasigaje pe. Ndebye aribyo nakoze nawe gakeya, nawe kanywa kamusigira, njyewe numva ameze nabi kabisa, ewa. Pfa kunzanira, nzanira wenda ndebe ko naramuka. Umva nyine, kandebe nimbona karimo ndakakuzanira, ariko ndumva nta karimo, ni gake kaba gaharabika, narebe ndebe mwana. Ndwanaho, ndwanaho. Ndabikubita ku buryo azajya ndiba akavuga ati nta mutipe agenda avuga ngo ingurube yo mu rugo irarya. Ndaje mbirya bagire ngo niyo ahubwo yimukiye inaha. Ariko abaturage bo mu Gasyata byo baba banakigera hano mu rupangu, ariko ndaje ndabirya we, Yesu we, ndaje ndabirya. Shira, gusa urabona nyine hari agakoma gakeya, niko yari naraje, ariko nako umwana aranywaho pe. Ntabwo ndibwo ni ibiryo byo nabyo nakubwiye ko byashize, nanjye ubu ngiye kwahura nariye kabisa. Numvaga ari akanyama, ntago ndi umubyeyi ngo ndanywe ibikoma. Hasi wakamera ihembe ku mutwe we, urabona hano ari muri busheri. Nuka nuko mu rugo twakennye, wambaye ibintu bya mushiki wanjye, warakoze nuko gatumba we. Nimba nabyambara ni kubaza kunsaba igikoma mu gitondo, ubundi ntubone nyiguhereye iki hano, uri kuva wakamera ihembe ku mutwe we nandi kuri busheri ngo igikoma, ngo ntabwo uri umubyeyi, ngagende yakuragira ibyo byawe. Kanigenzere n'ubundi turabazi abantu bo mu Gasyata, abantu b'i Gasyata ndabazi, gatsindwe, ndabazi abantu bo mu Gasyata. Yeah. Ndamutse napfuye uno munsi, mwana ufite se na mere, baza blues. Imana isubiriza igihe koko. Nsigaye nicara mu nzu ifite na jardin, nza gufatiramo amahumbezi. Sinzibagirwa umunsi natse ibyo kurya bakampa igikoma nk'aho ndi umubyeyi wiba. Imana habwa icyubahiro ni ukuri. Inzu ifite jardin, inzu y'ibyumba bingana bitya, kiriya si ibintu rugaje. Narakize inka mu rwuri zirabyara, ubu ndanywa amata kera rwose zabyara. Imana iragira neza rwose, mfite inzu, urabona jardin. Ese n'icyanditse kije kandi. We Rugazi, mushuti wanjye, narebe mwana, ndabona sha narebe tu. Iminsi wakagira Imana. Narebe. Ah, Imana isubiriza igihe. Nari ndimo nkuvuga mvuga. Sha nari narushye, uzi ahantu hose natembereye. Sha nari ndushye mwana, urabona umuntu no mu kajardin keza. Oya, simutumye kumbagarira jardin, icara cyangwa se ubirebe. Nako mwicaye. Mwari mumeze se mute mu ishyamba? Sha turi aho pe. Abantu bo ku ishyamba. Ariko ndabona ibikorwa byose ari wowe wasigaye warabyihariye. Yego, Imana. Imitungo wagiye uyikurura kabisa. Imana isubiriza igihe, icyo utabona ni iki? Ah, Agakote nsigaye Ay, nikunze. sha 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 sha. Turi nite ngira ngo urabibona, ni nka perezida. Nsigaye ngenda ahantu hose. Ngira ngo urabizi nyine, naha nsigaye nireba nk'umusitari tu. Se ko naretse turi inshuti, wakwicaye tukaganira? Iyo kuganira nyine, urumva kuganira nawe najya mu ifamu yanjye nkaba nanatemurira ibihuru byose n'ikindi. None se ko byose Ariko za ntambwe 10 ziri kwitera gitari. Se ko nazigura amafaranga yanjye n'ayawe? Ahantu ubwo baraziguze yawe, ariko intambwe 10 ntuziteye gitari. Gitari uzi ukuntu bingana? Tetwa muvandimwe, ubwo uransaba mu kanya utansaba icumbi ryo kurara iwanjye, wacecetse ko byose ari ibyanjye. Ariko naho nari gusaba, turi inshuti, wanarima ejo nkataha, hari ikibazo? Aho kuguha icumbi nariha imbwa yanjye, cyangwa se nkareba imbwa iri mu kinani nkayibwira ntivayo ifate icumbi wa mbwa we.